impano nziza igihugu gifite ari nayo mpamvu dukeneye kubitaho kandi ko dukeneye kubitaho bwani nako na satani n'isi babashaka kuko na satani arabizi ko abonye urubyiruko yabasenye igihugu yabasenye itorero na niyo mpamvu uzasanga iyo urebye umubare w'abajya mu biyobyabwenge abajya mu bikorwa bitari bimwe satani abasha kwiciramo uzasangamo bakiri batoya benshi kuko n'abarabizi niyo mpamvu nk'itorero natwe dufite ku mutima kwibaza ngo ni iki twakora kugira ngo yambuto nziza iyo gutuma uyu musore uyu mukobwa uyu mwana mutoya abashe kuzaba umumaro none ibyo rero kuri uwo mwanya iyo twafashe igikorwa tukagihereza ukwezi tukagihereza icumwe cyose mu gihugu cyose ni icyerekana ku mutima w'itorero umutima w'abashumba witaye cyane ku rubyiruko kandi impamvu ibidutera nuko tubakunda urukundo nuko tubona aho tujya ejo hazaza hitorero h'igihugu ntabwo hashoboka mu rwo rugendo hatarimo ubuzima kora ibiki abari mu isoko bakora gute na niyo mpamvu mu zindi gahunda twatangije zo kugira ngo tugire ku mpinduka zuzuye kwatangije gahunda zijyanye no kwigisha abakristo by'ubuhinzi nk'umurimo w'Imana kuko niba umuntu afite umurima ahingamo imboga ahingamo urutoki kugira ngo yumve ko niba urutoki rwe rutera yumve ko nabyo bitubahisha Imana kubahisha Imana ntabwo ari ibikorwa bikorwa mu rusengero ahubwo ni ubuzima bwacu bwa buri munsi ikindi ni ikijyanye n'iby'amatsinda yo kuzigama ubu tumaze kugira amatsinda arenga 600 abantu bazigamiramo amafaranga bakayagurizanyamo kugira ngo bakore ibikorwa bibateze imbere kandi muri ayo matsinda bamaze kuzigamamo amafaranga ageze hafi muri miliari 6 ikindi kerenjwe n'igikorwa cyangwa se ibikorwa bimaze iminsi bimaze n'iki cyumweru cyose kuva ku wa mbere kugeza ikabizarangira icyumweru nyine ariko birimo n'ubundi igitaramo muzi kiri gutegurwa ku munsi wa gatanu kigategurwa n'itorero rya Pentecote ADEPR ururembo rwa Kigali specifiquement ariko tukaba n'ubundi nk'uko mubibona dutera iteka no kubana n'umushumba mukuru w'abashumba bacu bombi turi kumwe n'umushumba w'ururembo rwa Kigali ADEPR kandi turi kumwe n'umushumba mukuru w'itorero ADEPR ubwo rero ndumva mu buryo bwo kugira ngo tutangire nyine turasaba kugira ngo umushumba w'ururembo rwa Kigali ari nawe mu bigaragara ukuriye iyo mirimo yose ariko murabibona nyine ko turi kumwe n'umushumba mukuru ubwo rero turasaba umushumba w'ururembo rwa Kigali kugira ngo atujye imbere atwakire n'umushumba mukuru hanyuma dukomerezeho n'ubundi ubwo turakomeza muri ubwo buryo murakoze murakoze cyane Alexis musabe kugira ngo nk'uko abivuze ururembo rwa Kigali rwateguye igiterane biri muri iki cyumweru cyahariwe urubyiruko rw'ururembo rwa Kigali nk'uko abivuze icyumweru cyatangiye ku wa mbere kikazasozwa ku cyumweru tariki enye nagira ngo rero muri iki kiganiro mbanze mbashimire ko mwaje nyuma kandi mbahe ikaze ndetse n'abo turi kumwe hano imbere ari Alexis ari Jean-Luc biyumve mu ikaze nyuma kandi nk'uko yari abivuze tugize umugisha ukomeye wo kuba turi kumwe n'ubundi
n'umushumba mukuru w'itorero ADEPR. Kuko tutaza gukomezanya nawe ku mpamvu z'indi mirimo, nifuzaga ko twamwakira hanyuma akaza kuduha mesaje yadusigira ijyanye na icyerekezo cy'itorero, ariko ku bihereranye n'urubyiruko ndetse n'iki cyumweru twateguye arakizi, ndetse ni n'umwe mu bigisha dushobora kuzabana nawe muri icyo giterane kizaba ku wa gatanu, bizakomeza ku wa gatandatu, ndetse na gahunda zo ku cyumweru. Mo hagati aho rero hari aho tuzabanamo nawe, nagira ngo rero mwakire hanyuma nawe muri iki kiganiro agire mesaje yadusigira mbere y'uko dukomeza, kuko tutaza gukomeza. Murakoze cyane, nanjye mbashimire nanabasuhuza abari hano mwese bakora ibitangazamakuru bitandukanye. Nanashimira umushumba w'urembo rwa Kigali n'itsinda bafatanije, hari abashumba b'amaparuwasi yose, abashumba b'amatorero n'abandi bafatanije mu gutegura ibikorwa by'urubyiruko. Nanabashimire ko bampaye uyu mwanya wo kubana namwe umwanya mutoya no kubasuhuza. Narindi hano mu yindi nama, ariko menye ko muri hano, murabizi ko dufatanya mu buryo bwinshi butandukanye, numva naza no kubasuhuza. Bahita banambaza ati ariko kingwe n'ubabwiye n'icyerekezo itorero rifite ku rubyiruko, cyane cyane ko iki giterane ahanini cyateguwe n'urubyiruko muri iki cyumweru. Rero icya mbere nteraho ni uko impamvu iki giterane kiri gutegurwa mu rurembo rwa Kigali kiri mu bikorwa by'ingenzi cyane bitayeho nk'itorero, birashingira ku bintu bine twabonye bikenewe gukomeza kwitabwaho mu itorero ryacu, itorero rya ADEPR. Ubwo ku bantu batari bamo cyane, itorero rya ADEPR rikora mu gihugu hose, rifite amatorero 340,000. Uyu munsi rifite abanyetorero bageze hafi miliyoni eshatu, kandi usanga harimo umubare munini w'urubyiruko abakiri batoya. Rero mu bintu bine twabonye bikwiye gukomeza kwitabwaho, harimo icya mbere ni ugufasha ko ibikorwa byose by'itorero biba bifasha itorero kugera ku ntego zaryo cyangwa se misiyo y'itorero. Ubusanzwe misiyo y'itorero ADEPR ni ukwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo no kwigisha ijambo ry'Imana hashingiwe kuri Bibiliya Yera, kandi tukaba turi no mu guteza imbere imibanire myiza, iterambere ry'ubukungu by'abagenerwa bikorwa, hitabwa cyane ku buvuzi, uburezi, hamwe n'indi mirimo ifasha kuzana impinduka zuzuye. Icyo nicyo cya mbere ko ibikorwa byose by'itorero bifasha itorero kugera kuri ya ntego ryihaye, kandi bikaba binaganisha muri cya cyerekezo. Icyerekezo cyacu ni icyo kuzana impinduka zuzuye mu mibereho y'abagenerwa bikorwa hifashishijwe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ari nayo mpamvu mu ikintu cya kabiri cyo kwitaho ari cyo guharanira iterambere ryuzuye cyangwa se kuzana impinduka zuzuye. Iyo tuvuze impinduka zuzuye, kenshi mu matorero hari igihe ubona abantu bamwe bitaye ku bijyanye n'iby'umwuka, gusenga ivugabutumwa, abandi ugasanga bakora ibikorwa byo gutera imbere. Ariko iyo tuvuze impinduka zuzuye, ni uko twita ku muntu mu buryo bwose, ari mu buryo bwa roho, tugashyiraho gahunda n'ibikorwa bibasha gufasha umuntu kumenya Kristo. Ariko tukanibaza ngo iyo yamaze kumenya Kristo abaho gute,
umunsi ku wundi abayeho gute, niba ari umusore, niba ari umukobwa, niba ari umuryango, babayeho gute, ariho tugira ibikorwa rero by'amashuri, by'ubuzima, by'amatsinda yo kuzigama no kugurizanya. Muri iki cyumweru gishize twari twahuje abayobozi b'ibigo by'amashuri, dufite ibigo by'amashuri 312, twari twabahuje turi kwiga ni buryo ki amashuri y'itorero yafasha mu burezi bw'umunyarwanda kandi ubasha guhangana n'ahisigana, ubasha kwiteza imbere, ubasha kwibeshaho. Ikindi nuko tunita no kuby'ubuzima, niyo mpamvu tugira n'ibitaro n'ibigo nderabuzima. N'iminsi ishize twari turi kumwe n'abashinzwe iby'ubuzima tuganira ngo ni gute amavuriro dufite, ibitaro tugira amavuriro atatu ariko tukagira n'ibitaro. Tunashima ko ibitaro by'itorero ADEPR biri Nyamata byabaye bimwe muri kino cyumwe, kuko twasinye amasezerano y'ubufatanye na Minisante hamwe na Kaminuza y'u Rwanda ko biba bimwe mu bitaro bikoreshwa mu kwigisha abaganga. Rero impamvu y'ibyo byose ni uko mu kuzana za mpinduka zuzuye tuba duharanira icyatuma wa munyarwanda baho, kuko ntabwo yaba umunyamwuka atariho. Uriya ikintu abantu bibeshya bakaba bagira ngo umuntu yaba umunyamwuka mu buzima busanzwe atabayeho. Buri Imana irema, ikintu cya mbere yahawe umuntu ni umubiri, maze kure mu mubiri ihumekera mu mwuka, umuntu agira ubugingo buzima. Na niyo mpamvu ari byiza ko nk'amatorero mu bikorwa dukora byose tunibaza ngo ba bantu basenga, ba bantu baterana ku cyumweru baje bahimbaje baramya Imana, ariko kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu baba bari hehe, baba bakora ibiki, abari mu isoko bakora gute? Na niyo mpamvu mu zindi gahunda twatangije zo kugira ngo tugire ku mpinduka zuzuye, twatangije gahunda zijyanye no kwigisha abakristo by'ubuhinzi nk'umurimo w'Imana. Kuko niba umuntu afite umurima ahingamo imboga, ahingamo urutoki, kugira ngo yumve ko niba urutoki rwe rutera, yumve ko nabyo bitubahisha Imana. Kubahisha Imana ntabwo ari ibikorwa bikorerwa mu rusengero, ahubwo ni ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ikindi ni ikijyanye n'iby'amatsinda yo kuzigama. Ubu tumaze kugira amatsinda arenga 600, abantu bazigamiramo amafaranga bakayagurizanyamo kugira ngo bakore ibikorwa bibateza imbere. Kandi muri ayo matsinda bamaze kuzigamamo amafaranga ageze hafi muri miliari 3. Ikindi ni ibikorwa nk'ibi by'iterambere. Murabona hano turi muri iyi ni hoteli y'itorero ADEPR, hari n'ibindi bigo itorero ifite. Ibyo byose impamvu yabyo ni cya kindi cya kabiri navuze cyo guharanira kwabaho impinduka zuzuye. Icya gatatu ni ikijyanye no kwita kuri ejo hazaza, icyo twita next generation. Cya mbere navuze misiyo, cya kabiri mvuga impinduka zuzuye, icyo twita holistic mission cyangwa se holistic transformation, icya gatatu ni next generation cyangwa kwita kuri ejo hazaza. Imiryango myinshi cyangwa amatorero, ibigo byinshi bimaze imyaka uko iba myinshi, hari usanga abantu batangira igihe cyose gutekereza no kuguma mu bya kera, ntibatekereze kuri ejo hazaza. Uyu munsi rero ni byiza kwibaza ngo ko tumaze imyaka 82, kuko itorero rya ADEPR rimaze imyaka 82, ni byiza kwibaza ngo indi myaka 80 iri imbere ni ibiki bizadufasha kuyibamo. Ibizadufasha kuyibamo rero ni uko twita ku bana batoya, twita ku rubyiruko, twita ku bangavu, ku ngimbi, kuko ibikorwa byose dukora mu myaka aba bantu benshi babirimo bakuru mu myaka mike abazaba babiyoboye babyitaho babikurikirana abo nabo tubona ari batoya uyu munsi wa none. Niyo mpamvu kugira ngo bizakomeze bigire umumaro, bizakomeze bitange umusaruro, nuko batangiye kumva ari ibyabo, ari nivuga butumwa, ari nayo mpamvu ngiye ngaruka cyane ku bikorwa bihari kino cy'umweru. Impamvu yo guha umwihariko urubyiruko nuko tuzi ko cya mbere bafite impano, cya kabiri bafite ubumenyi n'ubushobozi, ariko ikindi nuko uyu murimo itorero ifite ntabwo Imana wishyize mu basaza gusa, ntawe wishyize mu bantu b'imyaka 30 gusa, buriya no mu bantu bakiri batoya bakiriye Kristo bagira uyu murimo wo kubaka ubwami bw'Imana. Ari nayo mpamvu muzabona baraza kubivugaho abahanzi benshi bakora, abayobora amagahunda, abigisha, ari urubyiruko. Ni ukubera ko dukeneye kugira umwanya wo kwita no kwera za mpano bafite, kugira ngo mu gihe kiri imbere n'ibyo abakuru bakora uyu munsi abakiri bato none nabo baze basha kubikora. Ariko ikindi ni uko buriya
no kushaka ibisubizo by'ejo hazaza bishingiye mu batoya, kuko iyo ubajije umuntu mukuru igisubizo cy'ikibazo abanza gutekereza mu byabayemo, ariko isi iragenda technology iragenda, ibihe birahinduka. Abato rero bafite gutekereza cyane kuri ejo kurenza bakuru, ari nayo mpamvu ari byiza kugira umwanya wo kwibaza ngo ni gute tubana n'ubuzibuko. Nishimiye ko iyo mbonye mu kiganiro nk'iki abantu benshi bahari ari abantu batoya b'urubyiruko, ndabyishimira cyane. Kuko bivuze iki? Biravuze ngo aba bantu gutekereza kwabo, kwibaza kwabo, gushyiraho ingamba, gushaka ibisubizo. Ndabyibuka mu gihe cya COVID ubwo insengero zari zifunze, kuko abantu bari bazi ko gusenga ari mu rusengero. Insengero zifunze rero abantu batangiye kwibaza ngo abantu barasenga gute. Abantu b'urubyiruko bakiri batoye nibo batubwiye ngo buriya abantu bajya kuri YouTube bagasenga, abandi bakatuba tubwiye habaza groupe za WhatsApp abantu basengeraho, batangiye kwa za application zakifashishwa mu gutanga ubutumwa. Bakakubwira ati pastori rero hari ka application nakoze wakifashisha abantu bakumva ijambo ry'Imana. Iryo koranabuhanga ntabwo uzapfa kuyisanga mu bantu bamaze imyaka 70, 80, 60, uzarisanga mu batoya. Nibisi rero uko igenda tujya imbere usanga ikoranabuhanga rigenda ryaguka, ni byiza kwibaza ngo ni gute urubyiruko abakiri batoya abana bitabwaho kugira ngo bagire wa mutima w'itore, wa mutima wa misiyo, nibarangiza bashyiremo strategi ijyanye naho n'uburyo byakoreshwa mu gihe kiri imbere. Nashaka kuvuga ko urubyiruko ni impano nziza, ni impano nziza itore ifite, ni impano nziza igihugu gifite, ari nayo mpamvu dukeneye kubitaho. Kandi ko dukeneye kubitaho bwani nako na Satani n'isi babashaka, kuko na Satani arabizi ko abonye urubyiruko yabasenye igihugu, yabasenye itorero. Na niyo mpamvu uzasanga iyo urebye umubare w'abajya mu biyobyabwenge, abajya mu bikorwa bitari bimwe Satani abasha kwiciramo, uzasangamo bakiri batoya benshi, kuko n'abarabizi. Niyo mpamvu nk'itorero natwe dufite ku mutima kwibaza ngo ni iki twakora kugira ngo ya mbuto nziza yo gutuma uyu musore, uyu mukobwa, uyu mwana mutoya abashe kuzaba uw'umumaro none no mu gihe kizaza. Iyo yateguwe neza akiri mutoya, niwe uzavamo umugore, niwe uzavamo umugabo, niwe uzavamo mama, niwe uzavamo papa, niwe uzavamo uzakora ibikorwa by'ubutwari mu itorero ndetse no mu gihugu. Rero ibyo ni bimwe bituma ibikorwa by'urubyiruko biba icyangombwa cyane cyo kwitabwaho. Abashumba b'indembo, abashumba b'amaparuwase, abayobozi b'amatorero, abahanzi bakuru nka ba Alexi, abacuranzi bakwiye gufatira umwanya bakavuga ngo reka dufate icyumweru cyose tugihereze urubyiruko, kuko unasibye kubaha icyumweru mu gihe kiri imbere abatubona nk'abatoya iminsi yose izaba ari iyabo. Nibo bazaba banayoboye, nibo bazaba gushize nganira n'urubyiruko. Nari nahuje abateenagers, abangavu n'ingimbi, ndababwira ngo itorero mbere y'umushumba mukuru uyu munsi wa none, uyu mwanya ndimo mu myaka mikeya ari njyewe ari n'abandi bari mu myanya ifata ibyemezo abazaba barimo ni mwebwe, ndababwira ati mumbwire igiti natera uyu munsi muzaba muri gusoma mu myaka mikeya muje muri iyi myanya, kubera ko ndabizi ko nanjye igiti nsoroma none cyatewe n'abandi. Niyo mpamvu kugira ngo twite ko ejo hazaza ni ukwibaza ngo mbese igiti dutewe uyu munsi wa none kizaryohera abakiri batoya mu gihe bazaba batangiye kuba muri ya myanya no muri bya bikorwa. Birumvikana utekereza imyaka myinshi imbere ntabwo wayitekereza wirengagije urubyiruko, abana batoya, ubuhagiho gahunda no gutangira kubatekereza no kubana nabo bakiri no mu nda za ba mama wabo. Na niyo mpamvu iyo tuvuze abo ngabo na byiza kwibaza ngo na ba bandi bakiri mu nda za mama wabo burya hari uburyo twatangira gukorana. Ndasoza mbabwira ko nk'itorero uretse kino cyumweru cyateguwe mu rurembo rwa Kigali, tunashimira umushumba w'urembo nabo bafatanije, hari gahunda twateguye ku rwego rw'igihugu z'ukwezi kose k'umuryango zizatangira ku wa gatandatu ku itariki eshatu, tuzazitangiriza muri Nyagatare noneho zizasoze ku itariki ebyiri z'ukwa cumi. Muri izo gahunda zizamara ukwezi hazaba higwa uburyo ki twagiha umuryango unezerewe. Umuryango unezerewe, impamvu cy'umuryango unezerewe
ibibazo byinshi dusanga mu bana bato n'urubyiruko ibyinshi bikomoka mu miryango ibanye nabi na niyo mpamvu ari byiza kwibaza ngo nubwo dukora iterane cy'urubyiruko ni gute iyo bavuye mu giterane batahahe ni iki gituma dufite abana bari ku muhanda banywa ibiyobyabwenge imwe muri iyo mpamvu igashingira ku miryango babamo ku miryango bagererwamo niyo mpamvu twashyizeho kwezi kose k'umuryango icyumweru cya mbere kizaba ari icyumweru cyahariwe abana batoya aho hazigishwa inyigisho yigishwa abana ariko cyane hanitabwa ku babyeyi n'abandi bagira umwanya mu kwigisha abana kugira ngo tubafashe kugira ubumenyi n'imyigishirize ibafasha gutegura umwana mu buryo buboneye icyumweru kizakurikiraho kizaba ari icyumweru cyahariwe urubyiruko ni ukuvuga ngo icyo cyumweru noneho cy'urubyiruko kizaba kiri mu gihugu cyose kiri mu Rwanda hose mu matorero 3,440 harimo icyumweru cyahariwe urubyiruko impamvu yacyo nabwo ni ukubatoza uburyo ki umuntu w'umusore w'umukobwa nubwo ataruba ku gatagira umuryango atangira kubaho azi ngo burya umuryango ni ishingiro ry'ibyiza tuganamo byose kandi iyo nangiritse nkiri mutoya mba nangije n'umuryango nzubaka mba nangirije n'abazankomokaho rero ni byiza cyane kumva ko nk'itorero mu byo twitayeho mu byo duhaye umwanya harimo ibikorwa by'ubuzibuko kino cy'umweru biri mu rwego rwa Kigali ariko guhera ku wa gatandatu tuzatangira iby'umuryango wose mu gihugu hose harimo n'icyumweru cy'ubuzibuko cya mbere azaba icyumweru cyahariwe abana icya kabiri cyahariwe urubyiruko icya gatatu cyahariwe abagabo n'abagore abagabo kwabo n'abagore kwabo icya kane cyahariwe abubatse ingo n'umuryango wose muri rusange rero kuko ntabwo twatekereza urubyiruko tudatekereza abasore n'abakobwa bava hehe bataha hehe barerwa n'abandi ni iki kibangiza ni nde mubyeyi wabo ni nde wabarera ibyo rero kubiho mwanya iyo twafashe igikorwa tukagihereza ukwezi tukagihereza icyumweru cyose mu gihugu cyose ni icyerekana ku mutima w'itorero umutima w'abashumba witaye cyane ku rubyiruko kandi impamvu ibidutera nuko tubakunda urukundo nuko tubona aho tujya ejo hazaza hitorero h'igihugu ntabwo hashoboka mu rwego rugendo hatarimo urubyiruko ndumva nshaka gusoreza ngaha mbashimira impamvu muri hano kubabwiye ngo dufite ibikorwa by'urubyiruko dufite gahunda nk'izi dushaka kuganiraho mukaza nacyo nikerekana ko namwe mwese muri aha mufite ku mutima urubyiruko numva namwe nasoza mbabwira ko tubashyigikiye turi kumwe tubakunda kandi ko nta gushidikanya ko ubu bufatanye dufite mu bikorwa by'ivugabutumwa no kubaka umukristo no kubaka ejo hazaza h'umukristo ari we munyarwanda uko tubikora tukabikora dufatanije tuzagera kuri byinshi mwanyemerera ngasoreza ngaha nkabashimira uyu mwanya no kuntega amatwi ariko nkabashimira cyane iyo mbarebye mu maso yanyu mbona hari byinshi tuzagera naho murakoze cyane.